Ntabwo nari nzi ko kwirirwa hano biguteza irungu. Ikintu mbonyemo mu nama nigiriye nk'umuntu wese, ngiye kugutumiriza umukozi, mwicarane, mujye muganira izo stress, muganire. Ndashaka umuntu ukuze, ntabwo ndagushakira umwana yenda. Reka waza mutabangaganye. Kuntera stress. Gusa ubu ngukorera iki? Hari isereri uri kuntera. Basi ndeka akazi, twicarane, wagize Njyewe irungu. nzanira umuntu se? Umva, ntacyo nahukorera. Delphine se ni Ntacyo. Umva. Ntakorera mwene mama. Delphine none icyo nagusize ko ari na hano mu Byose nzu. ndakora. What? Ari hano mu nzu. Ngo? Delphine ari hano mu nzu. Wambwira ngo wamutelefone, namutumye. Birakureba. Kumbi i Birakureba. Ariko urumva utamaze kuzamura intugu, umaze kwitereka. Ugiye kunzana ngo umukozi ngo ngiye ahe? Kuhamagara, ngiye kumbi uratinze. Ni ikiriri. Ziko amafaranga yakuzamuye. Ni ikiriri utindikiye. Reka muhamagare aze gusuhuza, imva na stress. Ubwo nimwakira umwakira, nutaramwakira ntibikureba aho bigeze. Ah, stress zawe Debo zingeze hano. Ndakubaha bihagije. Hari undi munsi nigeze kurwana nawe? No. Ariko niba ushaka Oya. umutekano muke, niba ushaka umutekano muke kuri njye nawe, Debo, urakabye. Umva, ndamusuhuza. Debo, urakabye. Kuko ntawanga umushyitsi. Oya. Ariko Debo, umusezerera. mva mbwire. Nibyanga natwe ndamuhamagara, ariko niho se Tereza Delphi. isazinjiranye nta natwe twinjira. Ngwino hano. Ubwo mbese azaba baje kutwinjira. Nyamuvumba. Delphi, bite? Ugeze murahura. Ah, Debo yasuhuza umwana neza. Ego kwa mana haruguru uri kumusuhuza umwana. Kuko harya ngo witwa nde? Ibaze Nshaka iki? Ariko wazamenye ko ari amaraso. Abakuntumye. Wazamenye ko ari amaraso yawe, ngo niko muko. Ama? Ngo niko muko. Nzizi ko iki nibyo nzi. Yewe, wapfuye ari. Abeshye, ntabwo uri umukobwa ra. Ahubwo mbona ari wowe wahindutse. Ariko uyu mwana yagutwaye iki? Urarimo urahinduka. Reba ukuntu asigaye asa. Sate. Ah, uzabona atari umuntu. Yarananutse. Ntabwo yabaga iwabo. Nese ubwo rero nimba yarabaga iwabo yarameze Ntabwo neza. wari uri mu rugo, ntabwo bakugaburiraga ne, babuzaga umutekano. Ntabwo umugabo n'umugore ntabwo babona ko bisanzura kubona undi aba waje. Komana, komana. Kuko nanjye gusura abavandimwe. Umunsi ku wa gatatu, ku wa kane, uramara iminsi ingahe? Ntabwo natanze igihe nzatahira. Ngira ngo umuntu yasura nyine arasura agataha, ubwo hari ibyo mwavuganye. Bazareka gutesha umwana. Ko bite kumubaza ndakosheje? Ah, urakabije, urakabije pe. Okay, ngaho musubirize. Ni iminsi ingahe? Kwa kangahe? Eyo masitiri ka kangahe? Eyo masitiri ka kangahe? Nze ndagomye. Sikukabye. Umushyitsi arazinduka, akazindukuruka. Aha ni kwa bene nyina yaje. Kwane aha ni kwa mazi ya Tekeye Marie Suzanne, ntabwo ari kwa Nimba ari bene kwa Suzana se? Tekeye wahehe. Asoni. Umva rata. Umwana waje umutese, umutoteze, ibiki n'ibiki, ibiki n'ibiki. Wambabariye Jacques, wampaye amahoro. Debo, wahinduwe n'ibiki? Uyu Ko munsi atari turi uko kuwa wari gatatu, umeze. Bagutekere ifiriti, uri umuvandimwe. Ntabwo ariwe naje kureba, naje gusura. Ntabwo ariko tuvuze kandi nce mu ijambo, baguha amakaroni niba ari ushaka, inkoko bayigutumirize. None se yaje kurya? Numva iki? Nakubwiye ngo Numva iki? ntahire buri kimwe. Ntacyo nyine. Niba ibyo muri stock atabishaka. None se yaje kurya ibyo Ni byawe? iminsi 3 nabageneye. Kabazimu. Mu minsi Ngira 3 mana yanjye. Uyu munsi Nta minsi 3. ngiye kugenda. Eh, nimba utanshaka. Ngiye kuguha sheke. Reka nkubwire. Ugende umushopingi, mbwiye ko asa. Nimba mva utanshaka. Kabite byawe. Uri kumva? Ukanyumva. Umva. Kandi ikintu Nta kigepfa kintu nawe. cyawe Niko kigiye nkeneye kuvuga, kumva. ukavuga. Ahaha. Nimba mva udashaka Genda Delphine. umushopingire imyenda. Yabuze Nk'umuvandimwe. imyenda. Nta hano mu nzu irimo. Ikibazo cyawe si uko nkujijije nyuma, iyo mu matara ariho nakakureka, ariko kubera ko ubwe yakuntumaho, nicyo gitumye ntashobora kubana nawe. Ariko ye. Urimo urabita mu matwi. Hey. Ugomba kugenda ukabana na mama Delphine. wawe. Uyu yarahindutse, wagira ngo si mukuru wanjye tuvukana, kubera ko Kazana si- ibyo si- ntabwo utesi, nakubwiye ko mama wawe niwe watumye mama papa, sibyo? Ariko ntabwo njyewe nahora ngo Maze kuko nyine mama kubizi. wawe yatumye mama wanjye apfa, sibyo? Ngenda gukunda, urabizi, sibyo? Murekuye ni umusazi. Ubwo nimba ashaka, Wimuberanya, ubwo nimba simwanze. Ubwo nimba Ariko yumva, nanone, umva sinshaka nkubwire. umuntu azakumva. Debo, nimba wumva yuko noneho uyu nguyu utamushaka, umbwire tugendane mu cyaro. Okay. Niba byohisemo, Eh? numara gukarangwa Turajyana, hari icyo na bitwaye. nyina akakubyinaho, Hari icyo bitwaye. uzaganira mana. Nyina angaraguza Okay. angaragura gusa Sige nkinze. ya mama hano. Sige nkinze. Ukumva ukinze si iki? Debo, ntabwo uzamwirukana none. Nakubwiye ngo kuba Ntabwo kuba uzamwirukana. yakwinjira hano, Jackie, Ndakubwiye ngo tugiye ntabwo kubana uzamwirukana. nabi. Tubana nabi si iki? Kugeza Tubana nabi igihe. iki? Umva, Delphine abonye akazi, uri kumva? Nawe azabyuka agenda, nanjye mbyuke ngenda. Uzasigaramo Hasigare- hano ukora amasuku, uri kumva? Nawe nzagushyira mu ishuri, ukomeze ku mashuri wawe ugejeje, uri kumva? Nibigukundira azahita akujyana, mujyane. Aricyo bitwaye. Kuko Ako Debo, isi nibyo ntabwo isakaye, bizagufasha. isi ntabwo isakaye, Debo. Ningusanga, Isi ntabwo isakaye, genda gake. Ningusanga. Genda gake, ubwo mwana nawe wa ari imbavu mama. uzabifatishije. Abo se Debo, wahita n'iki, mwana wa Se mama? umuvandimwe uzaba nziza iki? Ikibazo navuga ngo sinkwanga, nanga yuko Ndetse nibanga mama Wangana wiwe, n'imizi ye. uramushaka iki? Uyu nguyu uramushaka iki? Bimwe bitabaho, kugeza aho mama abuze isanduku yo kumushyinguramo, agaramishije data. Debo, Ako ndabyumva. nabigezemo. Ndabyumva. Ngeze kutamugira inama umuntu ugaragara ko mva dukundana tena, ntabwo amagambo yanjye, ibyo nakubwiye mbere wabyumvishe. Numva iki? Okay. Numva iki? Amafaranga ndakohereza mujye kugira Nushaka ntabwo ureke akwambikeze, yohereze. ariko ntabyo ushaka. Ohereza si. Ntabwo ameze nakumbikereza umunsi. Yanda ako kazi, Debo, umva mubwiye, Delphine. Murekuye yarasaze, murekuye ngo yaraturubuye. Ubu ngubu yasaze, ubu ngubu yatukumbuye. Mureke ejo nzatangira akazi, uri kumva? Ahahe cyangwa agire iki? Arorere, uri kumva? Nawe ntuzamere nka nyoko, uri kumva? Uzaba umwana mwiza, nyoko ntazagushuke ngo uze ngo utugirire nabi. Iyo umuntu akugira neza ukamugira nabi, bigutera iki? Ingaruka. Yego, ndakwinginze. Urabona ko mukuru wanjye yarakaye kuko waje. Mukuru wanjye buriya arankunda, ajya ngura umwenda, akangura urukweto, akangura amavuta, ariko nyine musuzuguye kubera wowe, sibyo? Undi mukuru wanjye mufata nka mama wanjye, niwe wandeze, niwe ungejeje hano, isi ko ndiye na kaminuza, niwe wamva uramwubaha, sibyo? Ntabwo musuzuguye. Buriya nagira ngo mukuru wanjye atarakara, ariko sinyasuzugura mukuru wanjye, kandi ntabwo ngiye natandukana na mukuru wanjye kwa wowe, sibyo? Ahubwo wowe ahubwo wowe musabe imbabazi, sibyo? Mubwire ati mbabarira kugira ngo tugire icyo tugera, sibyo? Ndagukunda, ni ukuri amaraso yacu, sibyo? Mukuru wanjye nawe ntabwo ari mubi pe. Tumva ngo ni mubi, ntabwo mukuru wanjye ari mubi. Ahubwo ikintu ndi kukubwira, niko ngiye kukubwira ngo wowe akana keza musabe imbabazi, sibyo? Nta kindi, sibyo? Noneho wowe ajye asobameje, genda wanure noneho ya myenda, uri kumva? Ngiye kwigira muri ntuza, hari igitabo ngiye gusoma cy'amategeko, ngiye gutangira kwiga imodoka, ngiye kwisomera, uri kumva? Ngiye kwisomera, wowe genda wanure imyenda, nta kibazo. Jackie! Jackie! Akora muko, kuki umubwira ntiwumve? Genda kwiyamira kubyo ntabwo. Ariko oya, wabaye gute? Oya, wabaye Ibintu no kumbaza ni Ako njye narumiwe. Ako abazimu Njyewe mufite ugenda nabaye. nkwiye nkubwira ko- Abazimu mufite nabaye. Ntabwo simushaka. Ntabwo simushaka mu biki? Nakubwiye. Yakoze iki se? Iyi myenda yanjye aya nandi wamubwiye. Imyenda yawe se hari icyo yayikozemo? Ana nyagasane mana. Ariko ufite abaye bazimu. Mana we, hako ntacyo. Ariko reka mvuge, ufite Imanuka abaye bazimu. ndayitekera amazi. Ese imyenda yayikoze iki? Yayiroga. Ubushikoko imeri ubuse indodo zo ntiyazikuza. Ako Debo, usigaye warahindutse. Indodo zo ntiyazikuza. Usigaye warahindutse. Ariko ibiti byawe kuki Usigaye umbyara? warahindutse. Bindimwe n'unuka kubera Siko wahindutse. Mwerese Baranda nakwiyemye bibi. Mwerese imyenda. Toka. Manika imyenda Uva. yanjye. Jya gucana imbabura n'inkorere. Ngo agira ate? Agira ate? Nagenda acana imbabura kwihorera. Niwe usigaye unateka. Nagenda acana imbabura kwihorera. Jack, reka nkubwire aho bigeze bira umva ibyo byo mubwiye mwenyine. Aho Manika bigeze. imyenda ariko. Ako se urashaka iki? Yimanika yano ndayisura. Imyenda se yayikoze iki? Ah, none risereri. Urasiga mukaso. None risereri. Waburiye mbere ya nyoko. Namaze nimba naraburiye ntunzavuze. Eh. Siko nasona. Hariya ukuntu ejo batunganya umwana, siko nanjye mu nzu nkayoberwa n'ibyo ari byo. Arayimesa. Bazimu baje. Uhari. Ntabwo nazi ko uteye gutyo n'uko Imana Debo. Njyewe nzaye gushaka simbyare, ye Debora ntegereza ngo Ese niwe watumye bitewe utabyara? na mukaswe. Niwe watumye utabyara se? Ah, va imbere. Ariko imyenda nyine ubundi bayihorera. Nganura. Ntayo nta n'ayihorera, ndabanza gutekera amazi. Uteye nabi shaho. Mana Ntabwo ikugende. nzakuza. Reka mva imbere none risereri. Asore. Gumana. Narumiwe koko. Yanihanurira imyenda. Asundi uracaka iki? Konje kwijyanira reka imyenda yawe. Fata. Nayo rero mutwirira. Yego mana. Cyokora Imana irihangana. Ibintu mbona. Ariko mana, Yego mana. niba nzagera aho nkana Nimba ari uburozi baguhaye, nimba naho tubika tukabika habiri simbizi, ariko byihorere ndabikurikirana. Ukurikirana ibiki? Reka nkubwise ukuri rero. Jya nkubwise ukuri tutambaye ubusa. Niwongera gutoteza uriya mwana. Sinshaka akabura Wongera gutoteza uriya mwana. Mumubwira. Ndamwereka imyenda yawe ntazongeye kuyikoraho, ariko ugabanye amarere. Ugabanye amarere ntazongeye kuyikoraho. Afura ibyawe. Afura ibyaha biki se? Ejo ntuzandireho. Nkuriraho si biki? Ntuzandireho Nkuriraho byakubayeho. ibiki ariko Debo. Genda mva imbere nongera no kungaruka imbere. Nta soni. Ntacyo mva imbere. Hey, imyenda yawe, imyenda bisa n'iki? Kumva ari agatangaza wagize nta soni. Jya kwanura n'iriya se umva imbere. Ntabwo waje kunyambura imyenda. Iya yanyu birandeba. Ukwezi ntabwo uje kunyambura imyenda. Iyanjye ndayifite. Niwe watumye ugumirwa none washaka. Pampese ngo arabura icyo avuga akavuga. Kukubaza niwe watumye ugumirwa niwe washaka. Ubwo ntigitangiye. Reba imyaka, reba, Ibaze uburozi atangiye gushyiramo none. Reba imyaka- Ndagumiwe ntabwo reba nareraga. imyaka ufite. Iki gisenyi. Reba imyaka Ntabwo ari wowe ufite. nareraga. Reba None imyaka aka kanya nyine urabonye ko ngumiwe. Waragumiwe. Ni wowe nitagaho. Ugumirwa gusa si. Sawa urakoze kunyitura. Pembere genda. Ujye ukizwa ntukajye utesha umwana umutwe. Mbega. Mbega si. Ni ukunyitura. Mwitura iki se? Sawa. Mwana w'abana. Delphi. Reka nze mpamagare. Mwana ujyane n'imyenda mu nzu. Umva muko. Ese ndi wamupfuye wundi wamushaka iki? Tuvire mu buzima niwe wakuzaniye imbishi. Nirongera kubona uyu mwana umukoraho. Ambi. Tuzaserera. Ngiye guhamagara so. Tuzaserera. Ndabimubwiye. Sorry. Ndamuhamagara tuvire mu buzima. Asanze twumvikanaga n'umuvandimwe wanjye. Kugera ubwo uninyuka ukambwira ngo ndagumiwe. Ari njyewe wakuhiye. Waragumiwe nyine. Narakuruye nkakurihirira nkaba nakurera. Urakoze kunyishyura. Waragumiwe. Genda mva imbere, genda rwo gushaka. Genda wicane imbabura mwana wa mama. Umva nkubwire. Nuko nyine. Nuko uzaba mu muriro. Uri kumva? Uzaba mu muriro uzihangane nuko nyine. Dore umwana wanjye niko urateye. Sibyo mwana wa mama? Turavukana kuri papa uri umuvandimwe. Yesu ujya mwihakanye. Ntabwo uzamemukira nyine ndabizi nunamemukira ni Imana izabikubaza. Sibyo se? Rekana nawe. Igenda rucana imbabura natabirya agutekera mu makara y'iki tugende mu nzu.